Yamenye ko nzovu nsigaye nkubitwa n'abasaba kongo. Byanye ibyawe. Ubiyanje yihamagaye umve ko iyo ndayifite. Kibazo n'uko ari wowe undushije imbaraga. Ngo warunyisha ahubwo. Uyu mwarasaba mubonye gute nzovu? Cyane umukonyi ne waraye. Ah nzovu mfite amakuru bya hatara. Ngejo bundi wari upfuye. Cyabye nari mpfuye. Hari indangamirwa bita mama Queen. Hari nishye. Nubu amatwi ntarimo kumva ntarimo kujya gute byatangiye ute binzara cyabyihorera byajute se nagiye yo ndara yo mukubita 10000 mukubita 10000 bari yawe none uyo mutekereje ahubwo hari n'igihe njya ndota nkiya mboro nakabakaba nkamubura oya kuri pe bikuzamo gute simbe none yose wowe indirimbo cyashya nirangizaho nka gatatu Juno ehe nzovu ngo Juno Juno muhanze se Sizigenza ngagiye kumurwanira na Joyeuse. None ugiye kuvanamo wa mukozi wo mu rugo jo. None se nge mpangana na za karya rugo kandi nishoboye. Urabona isura yange ariyo guhangana na Joyeuse. Ariko Joyeuse ko murimo kumugendaho. Ubundi no kumuvuga mu izina ntibyagakwiye. Papa dore imboga arimo kumugendaho ngo gukye na gukye ngo nta kuntu ngo Juno azabana na karya rugo. Nta nubwo byanaba ikindi cyakabiri. Ubundi no kuvuga izina rya bitewe no mukanwa heza mfite mba ndi kwanduza ishinya yange. Ubwo none ariyo ngo Juno iyo wamutekereje ite wirangiriza gatatu. Ndeba indirimbo ikijya kurangira gatatu kagi. Ukirangiza nta mukobwa arangiza ate se mukobwa arangiza. Arangiza ate. Twebwe turi kinisha. Ibito n'abakoni ntago turindira kwikinisha. Ni vibration pa pa pa. Umunange ngo je ntoki. Oya wese ko ndagukunda. Wese uri Juno, wewe naguri Juno. Aho Juno menye ari birozi yabahaye nanjye. Ariko nanjye ibira bintu bya Juno bisigaye bincana. Akura mu tipu bana. Kuki abakobwa mwese musarira Juno kuki mudasarira abandi basitari bose bari mu rugo. Nagaze kana kanza kesho rero mu gitondo ndifuza hano. Katwongera tubaye ikaze mwebwe mukunda gukurikirana ibiganiro byacu kuri Musana TV reka mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Day to day mu gisata cyacu the story book nkuko mubibona uyu munsi twongeye kwakira ha kufite ubusambo muhungu imamufite wa munyamakuru uzi kureba nk'uyu mukobwa waraye sibyo nzovu mbabarira mbabara tutaza gutera metero uve mu buraya ntabwo ari uburaya ehe sha umukobwa twicaranye arenze babandi bose none. Reka nawe tumuhe ikaze mu gisata cyacu bita The Storybook. Nawe ikaze kuri Musana TV. Watangira wibwira abadukurikiye. Okay, nitwa Mimi. Mhm. Ndi cyane nitwa Mimi nyawe TV. Jumwe hari kwa Musana TV ndayikunda cyane. Kabare nawe mpamvu ndi hano. Ikaze njewe ndi Emmy Atoman nkuko bisanzwe rero. Uyu munsi nzovu Eh? Ewa nafite amakuru. Yes, sinibwira cyane. Nanjye kuri Musana abantu bamaze kumenyera. Singombwa nitwa Maitre Nzovu. Nitwa Maitre Nzovu. Ah Nzovu mfite amakuru bya hatara. Ngejo bundi wari upfuye. Cyabye nari mpfuye. Hari indangamirwa bita mama Queen. Hari nishye. Nubu amatwi ntarimo kumva ntarimo kujya gute byatangiye ute binzara cyabyihorera byajute se nagiye yo ndara yo mukubita 10000 mukubita 10000 ibitabo n'ibyawe ibindi bitabo n'ibyo guha tukabya neza bukiye bwawe icyo gihe imvura yaguye abatipe babaguze inzoga turanyweye ndasinda sinze kuko amfite amafaranga 2200 namubikije hari igihe bampa 1500 munyarwanda ba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nguramo imyenda nawe ndamugurira murangurira inzoga none ndangije mubitsa 200 yego ngo ntangiye kuyamwishyuza atangira hondagura atangira nshyiraho kesi ntigeze nkora sinwa kuyivuga kuko yagira ngo mbese ngire gutara kubita baradukiza navuye iwe mu rugo muri salon nirukanka nambaye ibirenge n'inkweto nzifite mu ntoki nazambaye ngeze inkweto zanjye narazibutse ne naziguze 1500 none se kucyubundaho kugira ngo ucyure ibindi byawe byose byari biriho kucyirukanka inkweto gusa cyabyo ubwo se wari kwikorera amakesi yari kumuta amavida kamera ngo nk'umwapfa
noneze kuki utagiye kumureka ku buyobozi bumwegere kumurega urumva impamvu ntamureze imvura yarimo kugwa igize gute kabwo nkizwa n'amaguru none mangira inama ite wetaha ntushaka ikireguza uzakibyutsa nyuma komite nirukanka ndaza do inzara ingoma z'amatwi yarazimenaguye dore ibisire ngibi wajya ngo nimutangushije kuko ibi ni ibiki utambeshya ahubwo ni umuntu shabyiye yarandose ahubwo ni umugore wawe umugore wanjye gutetse nuko muri amaturo aho nta president queen ni wawe uyo queen ni umugabo uvuka za rurindo bitaruka none se niwe wenyine wemera kurya bango nange uzazane nka desa kuva nakwibone none oya nakubonye kuri youtube cyano bitamusana abantu bakwirukankana wambaye swim bari bakwishye ndamutse nkonje nange kiriya cyane ngomba kugishaka ngeze amahirwe ndakubona nzovu uyo tuze kuri kamera ndetse kubwira nzovu nzovu uretse telefone yawe nzovu uretse ariko gato uretse gato nzovu ndetse gato kugira twinjire mu kiganiro neza byatari kare mpamvu bagakubitamwa hakunze ubumanza wo kunda kuhita ufatirana gusa nubwo kunumene telefone nunkunda nzagushyaho iki kirahu ahubwo reka nkubwire ugomba kuzana ibihumbi ijana tugakoresha ubwo mwamenye ko nzovu nsigaye nkubitwa n'abashaka kongo ya nibyawe ubiyanjye yihamagaye umve ko iyo ndayatayifite ikibazo nuko ari wowe undushije imbaraga ngo warunyishe ahubwo uyu mwana se wamubonye gute nzovu cyane umukonyi ne waraye ni ukuri ku imana pe mukonyi ne sureshya gutya abaho uyo mu maso biramugaragaza maso ndeshyo ntabwo ari ngombwa yangurira n'inkweto ndende ariko ariko uri mugufi ya nka nzovu nta kintu mimi nawe twinjire mu nkuru zawe ubundi we bakwirukankanye byagenze gute hasi mwana bari abaginga mana yanjye nurumva ni sha usebe wapi ni nk'uko kose nyine abakristo duhura n'ibigeragezo ngo warabyutse mu gitondo urarota wumva ukunda juno mva uriya we none iyo mutekereje ahubwo hari n'igihe njya ndota nk'iyamburo nakabakaba nkamubura oya kuri pe bikuzamo gute si byo none yose wowe indirimbo nshyashya nirangizaho nka gatatu juno ehe nzovu ngo juno juno umuhanzi se sizigenza ngagiye kumurwanira na Joyeuse none ugiye kuvanamo wa mukozi wo mu rugo jo none se njye mpangana na za karya rugo kandi nishoboye urabona isura yange yo guhangana na Joyeuse ariko Joyeuse ko murimo kumugenda ubundi no kumuvuga mu izina ntibyagakwiye papa dore imbogo arimo kumugendaho ngo gukira nakuke ngo nta kuntu ngo juno azabana na karya rugo nta nubwo byanaba ikindi cya kabiri ubundi no kuvuga izina rya bitewe no mukanwa heza mfite mba ndi kwanduza ishinya yange ubwo none ariyo ngo juno iyo wamutekereje ite wirangiriza gatatu ndeme indirimbo ikijya kurangira gatatu kagiye ukirangiza nta mukobwa arangiza ate se mukobwa arangiza ate arangiza ate twembe turi ikinisha ibito n'abatwani ntago turindira kwikinisha ni vibration pa umunange ngo je ntoki oya wese ko ntago uri juno wowe ntago uri juno aho juno menya ari birozi yabaha nange ariko nange ibira bintu bya juno bisigaye bincana akura mu tipu bana kuki abakobwa mwese musarira juno kuki mudasarira abandi basitari bose barimo ubu ntabwo uzana kanza kesho rero mu gitondo ndifuza hano yasoho yakantu aravuga ngo Joyeuse rero ngo ntago kuririmba ari impano yawe rwose nushaka uzabireke ngo buriya nabyo bigira bene byo ninde wabivuze juno ko yatangiye se kuma ry'imana yavuze ngo nashake kuririmba zabireke kubera ko ni impano bigira bene byo urumva tatangiye se kumukatira nyine nuko yamaze kumbona yamaze kumenya ko hari icyamamara umukobwa mwiza naramukamukatiye se mukunda vava none aravuga ibingana bite vava se harasara buriya na vava aramukunda n'ishyari rimuvugisha ishyari ubundi se umukobwa utakunda juno yaba sate hase juno ngo ko ntamuzi ni n'umusore n'iki kizigenza mwana nzovu nzovu mubundi nabaye bahanzu zi mu Rwanda nzi Medi na Deben kuko njyewe muri za bibiri kangahe twari dufite icyaka muri Burayirwa bo bararirimbaga njye na Kamya tugakina komedi abakozi ba Burayirwa bakwije imyaka 50 babana n'imiryango yabo wari MC yari Anita Pendo noneho wari kuri ntuza kuri ko umudije ari bisoso niho wowe wamenye abo bahanzi nibo bahanzi nkunda afurika ntago muzi waririmbye agatunda afurika
Africa wabuze in America wabuze na Australia Africa se anzo kwirengagiza Africa abahanzo mu Rwanda abaza Africa se ko ari umu ari uyu babyita nguki Africa Africa warababaye oya Africa ugaje tuvuga numugabane wa uyu Rwanda ruriho yigo nyine numugabane Africa none nje ni kukubwira umuhanzi bita Africa Africa nta Africa Ako se ntubona ko n'umusatsi wabaye umweru uramubaza ubusa ko guze we yamubwirwa n'iki? Wabaye umwe gute se ibisi bya ndi by'ibinyabazungu dushyiramo. Oya kuzi kurya gatunda bakarenda iyo bakurya inzara kuko utamenye ko akariye. Mwaturi ntimwaturoze se? Eh. Ako se uburozi. Ibyo se suburozi. Ako se bubaho? Bwetse bizi bwo ngiye kuzagu. Ase ndo burumva uwo mugore uzongera kumushyokirwa iyo ndaye. Sha ndo ndarahiye ntago izongera no kubyuka. Akoze batana zagwerekeza twije kuzana yo des. Genda bemeza nkirukanka n'isi. Nambara gufite yo gukubita umugwa avukana ubita ikibeho. Zaza nambaye bote tumukubita tumwice. Afite imbaraga. Afane nibirozi bye. Afite imbaraga. Habwo ubwo menya nawe rero. Hazi byawo. Afite imbaraga ntago amushobora. Ni kidamu kirekire. Cyangwa uramukubitira ntarangiza gahita kudira. Oya. Shobora kuba beshya munama. Mimi nakubajije akabazo wanze kukansubiza. Umukobwa arangiza gute? Cyangwa ubwirwa n'iki ko umugore yarangije? Ariko se yemereka nkubaze. Ubushatse kumbwira ko utara ubwo wasanga umugore wawe akiri isugi. Ibyo kandi nyambwira abantu. Ushobora kwitwa ngo uri umugabo warabyaye ubyaye kangahe ugasanga umugore wawe aracyari isugi. Umugore ava mu musugi se ariko yarangije? None se reka nkubaze. Nibura ngo uyu mugore ntarangize ngo afate ibyishimo bye bya nyuma. Mu mutwe abakiri isugi. Ashobora kubyara bikitwa ko yabyaye ariko nyamara. Ahuye n'undi gake yacembye gake ntabwo yakugaruka pe barakoze ukuntu umugore arangiza ndi kukubaza ndi kukugira inama mwebwe iyo murangije n'ibyishimo n'ibyishimo nyine ugatanye ni ukuvuga urumva satabizi ni wumva kubizi sorry thank you indaye umugabo n'indaye umugore oya ntambaye ngo bibaho ako sha ako nawe ntabwo ninda reka tuguhe ikaze wo gifungura kino kiganiro kuri Musana TV reka nkubwire ko turi mu gisata cyacu bita The Story Book turi kumwe na Nzovu turi kumwe na Meni ariko n'urwamenyo gusa ni mu gisata mo ndani ni igisata igisata ni igiki igice ni igice cyacyo nyine oya ni babyimba gato oya ntabwo yagisata oya uri kuvanga amasaka n'amasakarame akose mbara umwiza ukuri ko mbona uri umukobwa mwiza ayo magambo y'ibishaje guyakura yariko nabonye mvuga ibishego mvuga ibiriho kuri nose sinzi impamvu umuntu avuga ukuri no mukabyita ibishego mbara umwiza ukuri wataye umusugi ku myaka yawe ingana yewe se ntabwo nigeze mbisa ujya ariko ntabwo mbizi uko busugi bumera ubanza papa yarayifite igerayo neza ye kubita wundi no munda gahurizamo oya kuri akakurongora se nawe none se ubwo ko ntigeze mbisa uje wambira ko narongoye nande wundi none se umugabo wa mbere mwahuye wari ufite imyaka ingahe nimfite imyaka 9 9 urongorwa n'umugabo ngana gute ubwo ufite imyaka 38 bagufashe ku ngufu cyangwa wabikoze bishaka bafashe ku ngufu n'ubu ngubu yakatiwe burundu akubanza nari n'iryoshye maze kugira ngo bampige mpaka ku myaka 9 umwana w'imyaka 9 umugabo wabasafa ni burundu nyine eh ku myaka yawe 9 mugabo he pa wa kabiri se wundi wabivuze yego wa kabiri umvise uburyo yawe burimo atuye umukobwa se nawe muvaho birangije amujyaje umwana w'umuhungu umuhungu muracyari kumwe se suko mbona uko nguko urabona njyewe kare yakwiteza abagabo uretse juno none ubu niwe ndi buretse gato nyine ku wa kabiri nyine ubwo ngubwo ni pa ni wa uko bye birangira nyine avuyemo umuntu nyine. Ubwo rero nawe urabyumva. Naje kubanaho mu rugo se. Oya ntabwo nigeze mbana nawe. Icyo gero ufite nk'imyaka ingahe? Ubwo yari mukuru nawe ufite imyaka 19. 19 wowe yari wari uri mukuru n'ubundi. None se kukiyumvisha uryoshye yaranyiza akaguta ibishanga. Ntabwo ya ntaye ibishanga. Ni njye wahamutaye. Ntabwo yagejeje ha handi se? Ubwo nyine urumva hari bitaragenze neza mpita munagiri. Ni nk'uwe mugabo ujya ukumbura basi ukavuga ati cyakora uyu. Cyakora uyu we. Ehe. Ukavuga ati uyu we tu. Kibazo ndabuze ko abakobwa bose bamuhiga. Bazamubwirwa n'iki? Ubwo se ntiwatangiye kuvuga Juno se watangiye kuvuga? Juno ntabwo barahuza. Ntabwo turahuza ariko ndamukunda. Ubwo nawe urashaka kuza. Ariko noneho hari umutipe bita Sam ubikora fresh. Ariko ikibazo nawe ni umu ex.
Mwako muracyaho. Mwako kugera muri 3 tutagihura. Umubonye ubu? Umubonye se? Kubera ko hari target inema yo guhiga Juno. Ushobora kumubona kandi ndabigatuma Juno nyanga. Ubu nta n'ikintu namubwira. Asi wasariye gute Juno? No izo zanze Juno atazi kurongo. Ngamutipe mbona namwigisha. Nakwemera nka namwigisha. Na school fees sinayimwishyo. Ugiye gusenyera Joyeux. Joyeux sa Joyeux. Joyeux ubwo koko ugiye Joyeux yihangane. Ugiye gutuma Joyeux asubira mu kazi ko mu rugo. Umva nkubwire nashaka. Uburozo uzabuye. Ahubwo ntago azasubira mu kazi ko mu rugo ahubwo azajya gukoropa ku marimbi y'urusoroma. Ariko shaka. Ugiye genda hanagura. Joyeux muramuzize iki? Ako se rega. Wowe na papa mu mwangire iki? Ngiye Joyeux ntago mwanga ariko icyo nanga niki niki surusha Joyeux ubundi Joyeux ubu murushiki ibyo murusha ni byinshi nkibihe se nyine muziza yuko ngo adasa neza mu maso nasubira kankubaza byibura ngiyewe bitewe n'isura mfite Juno ashobora no gukora n'indirimbo basa kanshira no muri clip akavata umugore wanjye basa buriya Joyeux ni umuntu washyira no kuri stati basa tureke no kumushyira public muri video ntiwamushyira iki se wowe cyiza nyine ufite ku buryo yagushyira kuri stat ndi umukobwa mwiza ndi umukobwa useka neza ngira ngo mwese murabireba haguruka gato turebe bakunze kamera mamba bari rumanzo nyine areshya nka nzovu ngo nzovu se wabibonye ikibu ateho do afataho yewe umukobwa mwiza muri kubibona yewe Ntago hera yo wirabura wirabura urumweru urumweru. Oya ariko njavuga ko abakobwa b'inzobe bagira abatako ibibero by'umutuku. Abakobwa bibikara bagira ibibero by'umutuku. Joyeux mana yagira ibibero by'umutuku. Uzi ko Joyeux urete ko icyo yabuze ari ubwo yubundi ari inguru bigenda. Yeswe pati namwe. Naka benzi none. Neza neza neza. Ibyo urabyivugira gutukana mu ruhame n'icyajyarwa n'amategeko. Joyeux arashora ikirego. Yesu wande nyumva nkubwire. Joyeux arasa nk'akabezi. Ahubwo noneho kiri imana yibagiyeho n'ikimwe. Byibura yihanganika mugira umugabo. Buriya nta mugabo mububaho. Bapfa kuvuga ngo n'amaburaburizo. Ariko niba ibitsina by'abagabo byari byashize gapfa guhoma hakasigaye k'abakobwa. Ntabwo nzi mpamya ko ari na gato. Kuko byanze bikunze n'agasigaza. Ariko mwese murashaka. Oya njye kintu ntekereza. Uriya muhungu manza kubona muyo mushaka ko aba star ubonye. Muzamukira kuri Juno. Nagaruka aba star. Njye uri hamo tipe mpaka mu mago ibindi ku ruhande no. Cyanago zakombaye mucine njye akirika. Eh. Aho yakuye ubwo burozi. Eh. Nanjye njye kubuhigira Juno. Gahira. Njye kintu nakwemeza no kuri kw'Imana ntago zagira umushyikira. Ahubwo njye sumbu wanga. Muri Tanzania? Neza. Rifuti sura yikura. Njyewe ndatega ibikamyo harya bagiye ko mbikavuga. Mu gitondo ubwo nta. Nta petrokomi iri bunyureho. Cyangwa se biri cyangwa yusa. Ikanyu zongo. Ahubwo nje numva ko wagenda ukagura wa muto wa koga sigaye bicaramo bakaba amasugi. Aho kugira ibyo gushaka uwa Juno ko Juno wazafata kwemeye. Reka reka. Agomba kunyemera. Kandi ikindi uvuga ngo Joyeux ngo yadutanze ngo ibiki nge ntago nkeneye gusohokana na Juno muri supermarket nge ni muri chambre nyumve muri chambre unyumve neza aho ntandukaniye na Joyeux nge ntago ubwiza bwanjye ari ubwo kuzerereza mu mapome n'ubuki bwose budafite agaciro nge ni muri chambre noneho nawe naryoherwa yakubita kumva ari nk'igishyimbo giteye mu gishanga azavuga tubundi uyu niwe wanjye na bwa diaspora bwirwa bumwiruka sanzu bishye Ariko se mbishye. Ubu uva mwiza. Nzovu mnyibwire. Urabona ameze nk'igikatsi cya gikatsi bamaze mwamazi banyoye cyakera wakuru ukumva. Nzovu tumanze tubare. Urabona Mimi taxi zingaye zakuzura zabagaho. Cyakora Mimi usibye ubugufi areshya nka Nzovu. Ubundi Mimi nta kibazo. Nyine tubare ku bagabo basa nkaho bamunyuze ku kiraro cye.
Eh ni benshi. Eh. Arakubwiye iti amakamyo yose aparika irwama ngakikabuga. Abashoferi bose baba Dar es Salaam, baba Kenya, abava i Bugande. Ako nyenza wange sumbu wanga nago nza. Oya twebwe se ko turi tuba. Wowe. Nta buruzo ufite. Werwa n'igiye. Nka moto. N'igiye nka moto. Baranyishe nawe urashaka kongeza. Nange ngoto ndayisohora. Uburyo utazabasha no kumvuga mwizina. Nibanga nyinyi. Ukarekura muhanze n'ikizemo. Ngero nambaga. Numbaga. Numvaga nzovu ari agahinda afite ndavuga ati wamuzanira umukobwa mwiza mu kiganiro areba nimba yakwisumba kusha none banteye ubwo sumbo wanga yabaye juno juno sumbo wanga tanga nje Saudi Arabia mu Buganda nago naburaho ako juno hari umugabo ugeze urugaho se mu buzima bwawe ntago ndabikora ariko nzabikora ubwo rero ankunde bitarabo ase we buretse gatumanze ngo nta mugabo murahura ku buryo wana waburi no kwinywera isigara Amugabo murahura ku buryo bombe ari kugukinisha ku buryo na kwinywera n'isigara. Akareganya nango njye gusigara. No kura muri telefone. Eh, ukaburi kura no muri telefone. Oya. Iyo wamuhaye umuhaye neza. Ako se gutujya guha umuntu mukunze ukajya mu masigara no mu matelefone. None se ntago waka amafaranga. Akareka. Utangira ubuntu. Tangira ubuntu. Akira. Yashwe nagatike kaje gitanga. Ayo. Agatike gusa niko kazakurushya. Aho kuvara nkubwira ikiza nzagutege uzitegera uzanye nzagutegera utaho ntumva se usanze senzovu akubitwa usanze akubitwa kubera dashobora inkubita none narayobye warayobye rwose ubasanga ari nabo bagukuye n'iryo ryinyo aha iyi ni nya yimfura ntago nta ne nyinyi eh hagwa izina ryavuye nyinyi yimfura n'iyo yawe byo kwiyangipa kurutiya w'ikintu. Oke turi kugana ku musozo w'iki kiganire rero. Nzovu. Nirihe somo wakuye mu ndaye? Somo navanyemo. Mbese no kuvuga ko ntazongera kuzisubiramo kuko indaya zirampombya natakaje amafaranga menshi cyane ndaribwa ndakubitwa ngira gute oya navanyemo isomo rikomeye cyane. Ikiza se wakuyemo cyo ni iki? Kiza wabonye kujya mu ndaye? Ikiza. Kuko ibintu byose bigira ikibi n'ikiza. Ikiza ntacyo. Gusa ari ikiza wakura mu ndaya. Ahubwo icyo nshimira Imana yumva ati ikibi navanyemo. Nta sida nigeze mvanamo. Niyo wayirwara ntiwayemera imbere ya kamera. Urayirwaye. Nge nta sida ndwaye. Urayirwaye. Nta sida ndwaye. Bazane test. Bayizane ngo upimire imbere ya kamera. Ariko se wamungana waza. Nzovu ndashaka kuzakujyana kwa muganga tukareba tugashyiraho n'amafaranga. Imbere y'Imana nta sida ndwaye. Mbese ko Imana itari hari ngo idushinze ubu ngubu. Wanaibeshe Mimi tuzavugisha kwinjye nawe tuzaje kwipimisha nk'umugabo n'umugore bazaduha igisubizo hamwe twipimishe ubwo ni nitusanga turi bazima nzaza nkwataka nta prizaza nose nunyata ku kancajisha Juno zatakaye ako Juno kwa ari umutari nanjye nka umutari ase wa mungana Ni iki wakuye mu kuryamana n'abagabo benshi se? Ni umwana. Oya. Bamuzana n'imiceri be Dar es Salaam. Yavanyemo n'umuceri. Ntandari ry'umuceri, ntandari ry'umuceri. Agatoki. Ntandari ry'umuceri bikenye. Ehe. Umuceri mu Tanzania ugura bibiri. Ntabwo nge nawe ariko. Indaya zikura kurya iki? Indaya irya udukaroni tuvanze n'agatoki. Kugira ngo unyare cyane. Za pinari nyinshi. Kwa betarave. N'inyama zo mu nda mu gatoki. Oya. Akabenza ahubwo kuko gatuma uruhu ruburiye akabenza kanyimine kaka uzaburiye nge uzaburiye na wa mukeba uzaburiye jo wa yeze ndamurya se ko nzana mu mira hagaze uri yawe uri umugome no ninjye kumurya nzanya mukuramo ijisho mbanze ndirye mbageho gake mire ariko uzu muntu utakeza gutwara umugabo usiko umugabo ahenda wa muri kino gihe ubwo se barabagabo batwara makamyo yabakuzaniye umuceri wa ugurisha nge nago njye ndye umuceri
Amakara amakara yabarimbwa amakara amakara kandi nturiye gaze nturi impande ya Montimero ariko se wabaye ngiyewe ibikorwa remezo byose by'u Rwanda narabyiyegereje yera ubundi mugenzi wawe inganda byose biri wa ya reka dushimire reka dushimire irimbi ryorodo yeswe mbande kuvuga nta heza barahancuze nabara bagabo bacukwa zampa barahenze babona amafaranga basana aho bakurongo uwo yeze nzamusabira akazi ko kujya zoza ndamugira sumbo wanga reka dushimire buri muntu wese urukurikiye kino kiganiro kuri Musana TV reka mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe muri iki kiganiro mwari muri kumwe nanjye Emmy Atoman ibiganiro byacu nakagaruka bye bye ciao ciao.